Muraho neza! Uyu munsi turareba videwo udukono tw'inkwavu uko duteye n'uko tungana. Mukurikire. Iyi videwo murayigezwaho na Tohoza Inoti, YouTube channel ya tohoza.com, urubuga ruzwi cyane mu gutanga amakuru abyara inoti. Niba kandi mukunda ibyo dukora, mukore subscribe, like na share ndetse mubaze ibibazo muri comment. Murakoze kudushyigikira. Mwiriwe neza. Uyu munsi tugiye kureba ku bijyanye n'agakono k'inkwavu, agakono uko kangana. Hari abadusuye hano bashakaga sample nk'uwitwa Abduru, twaribagiwe ntitwakamuha ngo akajyane azereke ababumbyi b'iwabo. Hari n'uwo twasuye hariya Nemba, Jean Baptiste, nawe yaragashakaga, ariko twari twamubwiye ko twakora videwo yako ku buryo yazakerekana anerekana n'ibipimo. Uyu munsi rero tugiye kureba ibipimo byako kugira ngo abantu batazongera gukora binini nk'uwo twasuye mu Kinigi. Twasanze yarakoze kinini cyane ku buryo inkwavu kugira ngo zirye ziriremo zabanzaga gukandagiramo. Mu kanya turagaruka tubereka ibipimo byako. Tugiye kureba igipimo cyako, ntabwo ari kanini, unarebye nako ubasha gushyira mu kiganza. Murabona ko ushobora gushyira mu kiganza ugafashe gutya, ushobora no kwimajina uko kangana. Hanyuma rero dukoresheje metero, turakoresha metero ya gifundi kugira ngo turebe ibipimo byako. Dukoresheje metero ya gifundi, murabona ko diametre ni santimetero 15, niyo diametre, santimetero 15. Uburebure gutya wafata santimetero 6, santimetero 6, ukagerageza kuyiha indiba yicaye kugira ngo ibashe gufata neza, kugira ngo urukwavu mu gihe ruri kurya itazajya iceza, kuko wakoze iticaye yagirya igaceza. Noneho ikindi kintu cy'ingenzi kuri aka gakono ni uko nk'uko mubibona hano urugori bararubumba bakagarura gutya. Urabona hano harimo akantu kagarutse gutya, kugira ngo mu gihe urukwavu ruri kuraha gutya bijye bifatwamo hano, aho kugira ngo bijye bihita bigwa. Ntabwo ukora urugori ruzamuye gutya gusa, ariko urongera ukagira gutya ukagaruramo imbere gutya, urabona ko mbasha kuhafata. Nuko ni urugori ruba rwagarutse kugira ngo urukwavu ruri kuraha gutya ibiryo ntibijye bihita bigwa, ahubwo bijye bigumamo. Aka rero niko n'utwana tubasha kuriramo nta kibazo. Kaba kabumbye, gakorwa ku buryo katava, kuko ni natwo n'ubundi hari utwo ugenera amazi, hakaba n'utwo ugenera ibiryo. Iyo rero kava ushyiramo amazi, murumva ko bitagira akamaro. Twebwe udukono twacu rero tugenda tudushyiraho nimero. Murabona nk'iyi wa yanditseho hano, iyi wa ubona hano ivuga water, ubwo aka ni ak'amazi. Tugira na kode hano, murabona ko hariho A 34. Ubu iyi A niyo ni ya nimero y'ikiraro, ni ikiraro cya mbere cya A twise A. 3 ni etage, ubwo ni etage hejuru, etage ya 3 hejuru, icyumba cya 4. Ubwo buri gakono kaba gafite aho kagomba gukorerwa. gukoreshwa n'aho kagomba. Ubwo nizere ko Abdul wadusuye na Jean Baptiste twasuye musobanukiwe ku bijyanye n'agakono, mutazakora ibikono binini nk'uwo twasuye mu Kinigi. Ngaho rero murabeho, murara haryana, ejo muzazindukane umurava n'imbaduko yo kwiteza imbere. Bye bye. Ese mwabikunze? Mukore subscribe, like, share, mutange na comment. Muraba mushyigikiye gahunda yacu cyane. Iyi video mwayigezwagaho na Tohoza Inoti, YouTube channel ya tohoza.com, urubuga rwa internet ruzwi cyane mu gukwirakwiza amakuru abyara inoti.